Yes, ndagushimiye cyane kandi nguhaye ikaze muri iri somo ry'uyu munsi. Umuntu agiye kuri WhatsApp, ushobora guhita ubona notification cyangwa se message kugira ngo agiye kuri WhatsApp. Umuntu avuye kuri WhatsApp, ushobora guhita ubona notification cyangwa se message ikubwira ngo avuye kuri WhatsApp. Uyu munsi ngiye kuza nkwereka uburyo ushobora kujya umenyeshwa niba umuntu agiye kuri WhatsApp cyangwa se avuye kuri WhatsApp. Ubusanzwe uzi ko ugiye kureba ko umuntu ari kuri WhatsApp cyangwa se atari kuri WhatsApp, winjira muri WhatsApp ye ukagenda ukareba, wenda ugakanda kuri nimero ye kuri WhatsApp ukareba nka hano haba handitse ngo hano hejuru hakunze kuba handitse ngo last seen, wenda aherukaho ryari. Yes, aherukaho ryari. Ibi nibyo ukunze kubona cyangwa se nibyo bikubwira nyirizina yuko umuntu yarari hehe, umuntu yari kuri WhatsApp cyangwa se atarari kuri WhatsApp. So none uyu munsi ngiye kuza nkwereka uburyo ushobora kujya umenyeshwa niba umuntu ari kuri WhatsApp cyangwa se atari kuri WhatsApp. Waba ufite telefone ya mu mufuka ugahita ubimenya, ndetse waba utanafite telefone ugahita wumva message cyangwa se iri n'ahandi hantu ugahita wumva message ikubwira ngo kanaka agiye kuri WhatsApp cyangwa se avuye kuri WhatsApp. So niba utarakura subscribe rero, kura subscribe kano kanya hano kuri KNOWMAX TV, ndetse ukane niyo nzugira ku ruhande kugira ngo ujye ukurikira video zacu zasohotse umunsi ku munsi, umenyeshwe niba video yasohotse. Ikindi ukande like kuri video ndetse ukore na share kugira ngo ibashe kugera ku bantu benshi. Tudatinze rero, reka ntangire. Ngiye kujya muri App Store yanjye cyangwa se Play Store, ndainstalamo application bita OnLog. OnLog in application, yes, yanditseho ngo what's usage online app cyangwa se usage tracker for WhatsApp. Then nta kindi ndakora, ndaza kwestaringamo iyi application yanjye nyinstale muri telefone yanjye. Ndinstala iyi application muri telefone yanjye, hanyuma mbashe gutegereza paka application imaze kuba installed muri telefone yanjye. Iyi application irajya kumfasha ikanyohereza message ikambwira ko wenda kanaka agiye kuri WhatsApp cyangwa se avuye kuri WhatsApp, igahita impa message cyangwa se notification. So urabona ko application rero irangije kuba installed cyangwa se iri kuba installed, urabona ko imaze kuba installed. Nta kindi rero nkora ni iki, ndahita mfungura ya application yanjye. Hanyuma nimara gufungura application, hano hari terms and policies cyangwa se amabwiriza agenderwaho kugira ngo ukoreshe application. Nta kindi uraza gukora, uraza ukande agree with these terms and policies cyangwa se wemeranwe n'aya mabwiriza yayo iyi application. Hanyuma utegereze. So ngira ngo uri kubona ko application yamaze gufunguka. Application yamaze gufunguka, nta kindi ukora uretse guhita uza ugashyiramo surname cyangwa se izina rya wa muntu ushaka kugira gute kujya ubonera ya notification cyangwa se ushaka ko najya ajya kuri WhatsApp, bajya bahita kumenyesha yuko agiye kuri WhatsApp, najya avaho ugahita umenyesha ko agira gute ko vuye kuri WhatsApp. Uraza ushyiremo izina rimwe ryiwe hano. Numara gushyira mu rya zina rye rimwe, urabona ko application ubwayo iba yisetinzemo ibihugu bitandukanye. Hano wenda ni mu Rwanda, ariko hari n'ibindi bihugu bitandukanye. Hano byose ushobora guhitamo icyo ushaka, nimba ya nimero ari mpuzamahanga, ari nyamerika, ari mu Rusiya, ushobora guhitamo 7, ariko ko ari nyarwanda turi gukoresha, ubwo ni indi ya 250. Hanyuma ndahita nza rero mpita nshyiramo ya nimero wa muntu, ya nimero wa muntu, ariko nkuyeho zero kuko ari 250. Nkuyeho zero nshyiramo ya nimero ya wa muntu ushaka kujya menyeshwa niba agiye kuri WhatsApp cyangwa se avuye kuri WhatsApp. Ubwo rero ndahita nandikamo nimero ye neza nitonze. So uramaze kwandikamo nimero ye nitonze rero, nta kindi ndahita nkanda hano start follow. Uri kubona ko hano hasi handitse ngo no number added. Hano hano ko hari no number added ahangaha. Niba ino number added, ariko ni nkanda hano start follow umaze kwandikamo iyi nimero hano hasi, uri kubona ko ya nimero yahisijyamo na rya zina nabashije kugira gute na rya zina nabashije gushyiramo. So ahangaha rero nshobora guhitangira gute, urugero uyu muntu ntabwo ari kuri WhatsApp, ntabwo ari kuri WhatsApp, ariko nshobora gutanza nka kanano kuri WhatsApp. Naza hano kuri WhatsApp uri kubona ko bari kumbwira ngo no entire date cyangwa se last seen, nta kintu bari kunyereka ahangaha. Ubwo ndategereza makuru yose abanze aze ya loading.
So uyu muntu ntabwo ari kuri WhatsApp. Noneho reka gerageza shyire iyi nimero y'umuntu kuri WhatsApp noneho urebe. So ngira ngo uri guhita ubona ko hahisaza message ivuga ngo Edward is online, agiye online. Message izi zigira gute ivuga yuko agiye online. Noneho urugero wenda reka mve online kuri nimero ye nakoresheje urebe. Warubonye ko mvuye agiye online, message itizi ivuga ko agiye online. Ariko noneho nibwo yava online, there is another notification, hari indi notification cyangwa se indi message izi kambwira ngo Edward agize gute avuye online. Ngira ngo yisubona ko hazaza notification hano hejuru nimba uri kureba neza, ivuga ko Edward agize gute abaye offline. Iyi ngiyi, yes, nimba ari offline bivuze ko avuye ku murongo, agiye offline. So murakoze cyane rero iyi application, ikindi ushobora gucekingiramo n'izindi report zitandukanye zose, igihe yaherukira kuri WhatsApp, igihe yagiriyeyo, byose ukaba wabibona aha ngaha. Ngira ngo byose ushobora kuba wabibona ushobora kuzuka kana hano kuri click for all reports, kana hano for all reports tubona igihe cyose yagiriyeho, ushobora kubona umunsi umwe, ushobora kubona iminsi yose ushaka. So byose ushobora kubibona hano. So ndagushimiye cyane rero udukurikira hano kuri KNOWMAX TV, kura subscribe niba utarayikora, ukande like kuri iyi video, ndetse ukande n'iyo nzogera yo ku ruhande kugira ngo ujye umenyeshwa video yose yasohotse hano kuri KNOWMAX TV. Ikindi ntibagirwe gukora share, uduhe n'igitekerezo muri comment kugira ngo tujye dukomeza kubana hano kuri KNOWMAX TV. Turabakunda cyane kandi mukomeze mudukurikire. Ciao ciao. So reka nkwereke rero n'uburyo ushobora kureba report cyangwa se uburyo yagiye akoresha WhatsApp cyangwa se uburyo yagiye ajya kuri WhatsApp yose, yagiye usangahe, yasuye usangahe. So reka nkwereke nabyo uburyo ushobora kuba wabibona no gufungura application mu buryo busanzwe. Then ukimara gufungura application haba hari number wadinzeho cyangwa se nimero wadinzeho. Iyi nimero biroshye kuba wanayikuraho. So ukimara kujya rero muri buno buryo cyangwa se hano hantu hano kuri iyi nimero urabona hano hari WhatsApp ku ruhande nyuma ya kano kantu kakazugira ka notification, uhita ukandaho. Hanyuma maze gukandaho uhita uzango click for all reports. Uri kubona hano hejuru, uri kubona ngo avuyeho minota 15 n'amasegonda 58, amasegonda 35 hari yahose niyo yamazeho. Yes, yagiyeho amara amasegonda 35. Hanyuma ushaka kuzuka kano for click for all reports ukareba amakuru yose yose yagize gute, amakuru yose ajyanye n'uko yagiyeho, ese yagiyeho ryari, yavuyeho ryari. So ese yagiyeho kangahe. Yes, ibintu nk'ibyo amaze umwanya ungana gute. Aya makuru yose ugahita ushobora kugira gute, ugahita ushobora kuba wayabona ku buryo bukoroheye. So nta kundi rero ushobora kubikora ubu buryo. Hanyuma reka nkwereke n'uburyo ushobora kuba wakuraho iyo nimero, ushobora kuba washyizeho namba, namba ushaka kuba wayisimbuza ugashyiraho indi nimero, nta kuntu ushobora kuyikuraho. Uraza hano ugakanda aha ngaha, uri kubona hano handitse ngo hano hari akantu kameze nk'agasaraba cyangwa se kansa kano kaziga. You see, aka kari ku ruhande nyuma ya WhatsApp, uraza ugakandaho. Hanyuma wabona nk'ubu ngakanzeho gutya. You see, ubu ngubu nimero mbagize gute mbanyikuyeho ku buryo idashobora kugira gute, bana ko no number added yet. Nuko ushobora kuyikora rero kuri subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana. Urakoze cyane kandi ukomeze kudukurikirana kuri KNOWMAX TV. Kuri subscribe nakoze kuri ku ruhande, niba hari ikibazo twandikire muri comment. Turabakunda cyane. Ciao ciao.